bakira kandi bifuriza ibihe byiza bakunzi b'amakuru ibiganiro Irisa TV ibategurira abari ku butaka bw'u Rwanda, abari ku butaka bwa Uganda, Burundi, Kenya ndetse na Tanzania, abari hirya no hino mu isi. Birashoboka kuba butumva amasaha y'igitondo, igitondo cyiza, n'utumva amasaha y'umugoroba, umugoroba mwiza, n'ibutumva amasaha y'igicamunsi kandi igicamunsi cyiza. Tugarukanye makuru menshi y'ibigezweho ndetse n'ibikomeje kugenda bitangazwa ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko kandi turi bwibande cyangwa se tugaruka ku bikomeje kuvugwa mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba muri rusange. Turagira kandi irwota amasimbi, turebe byinshi mu bikomeje kugenda bitangazwa. Gusa icyo wamenya kugeza ubu mu Burasirazuba bwa Kongo, mu gace ka Rwuve kari hagati y'ibice bya za Nyanzara ndetse n'agace gato ka Rucuru kabihuza na Masisi, ni ihuriro ry'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo komeje gusuka ibisasu byinshi. Ndetse tangazo ry'umuvugizi mu bya politiki abarwanya b'inyeshyamba za M23 Lawrence Kanyuka yongeye guhamagara imiryango mpuzamahanga kwamaganira kure ubwicanyi budasanzwe ndetse n'ihonyoro ry'uburenganzira bwa muntu n'ibyaha by'intambara bikomeje gukorwa mu bitero abarwanya b'inyeshyamba za M23 bakomeje kugabwaho na koalisiyo muri rusange. Mu gihe kandi mu gace ka Mushaki ari naho bigaragara ko mu mashusho akomeje gucicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga byerekanwe neza ko ibi bitero ariho byibasiye. Ni mu gihe kandi abarwanya b'inyeshyamba za M23 babongeye kwemeza ko na gace na kamwe mu bice byose bagenzura kigeze kajya cyangwa se mu kagwe mu maboko muri koalisiyon cyangwa se mu maboko y'igisirikare cya leta. Ibi byose turaza kubigarukaho. Ni mu gihe kandi mu gihugu cy'u Burundi bivugwa ko mu ntara cy'ibitoke bihanangirije abaturage cyane gukoresha ibiribwa cyangwa se ibicuruzwa byaba abituruka mu gihugu cy'u Rwanda. Ibi byo biteye bite cyangwa se byifashe bite? Uraza kumenya byinshi kuri aya makuru nyuma y'uko inama idasanzwe y'intara yateranye kabuza abaturage kongera gukoresha ibikoresho byanditsweho cyangwa se bigaragara ko byaturutse mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse bibabwira abaturage ko uwari wese usafatwa ibicuruza azafatwa nk'umugambanyi w'igihugu. Ni mu gihe abarwanya b'inyeshyamba za M23 kandi mu rugamba rw'ejo bemeza ko mu gace ka Mushaki babashije kugira ibikoresho bareka ipera, ndetse binavugwa ko ari na bamwe mu basirikare bafashe bugwate mu rugamba n'intambara bakomeje kugenda bahanganamo muri rusange. Reka twanzike cyangwa se dutangire ikiganiro cyacu, ariko niba ari ubwa mbere tubanye kuri izi page rutura ku mutekano politiki na diplomasi, ntiwibagirwe gukora subscribe ndetse ukore no kunzugera kugira ngo uruhererekane rw'amakuru n'ibiganiro byacu ubashe kugenda ubibonera ku gihe byose uko byakabaye muri rusange. Nk'uko amakuru atugeraho ku munsi w'ejo, nibwo itsinda ry'abazarendo FDLR, ingabo z'u Burundi, Nyatura, SADC muri rusange ndetse n'igisirikare cya leta batangiye kugaba ibitero bidasanzwe mu gace ka Mushaki bifashishije intwaro zirasukwa mu ntera ya kure. Mu gihe kandi imirwano yo yumvikanaga mu gace ka Rwuve kari hagati cyangwa se gateganye n'ibice bya za Ruhondo ndetse na Nyanzare, ibice byose byamaze kuba tombe biri mu maboko abarwanya b'inyeshyamba za M23. Kugeza kuri ubu ngubu rero bikaba bigaragara neza ko hakomeje kubaho cyangwa se bikomeje kugenda birushaho kuzamba kuri zino mpande zombi zisa nk'izihanganye mu rugamba n'intambara idasanzwe. Kugeza ubu M23 iragaragaza impungenge zikomeye cyane ku buzima bwite bw'abaturage, ariko kandi igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyo kikemeza ko ibice byose kirasamo ari ibice babibarizwamo abo barwanya b'inyeshyamba za M23. Uku kuvuguruza ku mpande zombi niko gukomeje kugenda gukurura impungenge ndetse n'inkeke ku bakomeza kugenda bakurikina hafi ibibera cyangwa se ibiri kuvugwa ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amakuru kandi akomeje kugenda ajya hanze cyangwa se amakuru akomeje kugenda atangazwa kugeza ubu akaba yemeza ko aba barwanyi mu by'ukuri b'inyeshyamba za M23 bakomeje gufata ibyemezo bikomeye cyane bigamije kurinda ubuzima bwite ndetse n'imibereho y'abaturage hari ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kugeza kuri ubu ngubu kandi abarwanyi b'inyeshyamba za M23 bakomeje gufata iya mbere cyangwa se bakomeje kugenda bagaragaza banerekana ko uko byamera kose nta kiri buze kubahagarika gukomeza kurwana ku buzima bwite bw'abaturage ndetse no gushyira imbaraga zose zishoboka mu bikorwa bigamije ibikorwa binajyanye n'uko izi nyeshyamba za M23 mu by'ukuri zikomeje kugenda zigaragaza ko zitegeye gukora ibishoboka byose ndetse ziteguye gukora iyo bwabaga zikarengera ubuzima bwite bw'abaturage bakomeje kurengana ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri rusange. Kindi wamenye n'uko mu bice byinara cy'ibitoke mu gihugu cy'u Burundi n'inari hane bibi n'igihugu cy'u Rwanda mbere ko tugaruka gato ku butaka bwa Kongo, amakuru guturuka muri bibiri bica nemeza ko abaturage babujijwe gukoresha ibikoresho biriho made in Rwanda cyangwa se bigaragara ko byakomotse ku butaka bw'u Rwanda nyuma y'uko imipaka ifunze
kuri bino bihugu byombi ndetse aya makuru akaba nemeza ko nyuma yuko ubuyobozi bw'igitega bwashije ndetse bugishinze ingabo z'u Rwanda ndetse n'ubuyobozi bw'ikigali muri rusange gufasha no gushyigikira abarwanyi ba reditabara kugeza kuri ubu ngubu biragaragara neza ko akomeje gufatwa ibyemezo bigayitse birimo kubuza abaturage gukoresha imwe mu biribwa ndetse birimo no kubuza abaturage mu byukuri kutagira aho bahurira n'ibiribwa bikomoka ku butaka bw'u Rwanda muri rusange. Ni byinshi bikomeje kugenda bitangazwa cyangwa se ni byinshi mu byukuri bikomeje kugenda bivugwa. Ikindi nuko abarwanya ibinyeshyamba za M23 bigaragara neza ko muri North Kivu ho bakomeje gukora iyo bwabaga ndetse bakomeje gukora ibishoboka byose kugira ngo baze guhagarika ikoalisiyo yose muri rusange ikomeje kugenda igaragaraho ibikorwa by'ubwicanyi ndetse n'ubugizi bwa nabi kugeza kuri ngorera abarwanya ibinyeshyamba za M23. Ikindi kiri kuvugwa nyuma yuko igisirikare cya leta Kongo FARDC gikomeje guhuriza hamwe ibikoresho ndetse gikomeje gukusanyiriza hamwe imbaraga zo kurashisha ibibunda birasakure n'imyitozo idasanzwe bamaze iminsi bakora n'ingabo za leta kugeza ubu icyo biyemeje cyane kugeza kuri ubu ngubu cyangwa se icyo mu byukuri bakomeje kugenda bakora nuko bakomeje kugerageza guhagarika cyangwa se mu byukuri bamaze kwemeza ko bari buze kuba bakomukora ibikorwa byose bya koalisiyo. Kinshasa baratangaza iki ku byaha by'intambara baregwa ni M23 kandi kugira ubu ngubu nayo ikomeje kwamaganira kure ndetse isa nkaho ishaka kubuza MONUSCO kugaragara muri koalisiyo n'ubufatanye budasanzwe bashobora mu byukuri kuba bafite aho bahurira cyangwa se bashobora kuba abagerageza gukora ibishoboka byose kugira ngo MONUSCO bayikumire kwihuriza hamwe n'izingabo za leta ndetse n'iye SADC muri rusange. Andi makuru atugeraho muri kino gitondo by'umwihariko ko kubijyanye n'imirongo y'imbere mu rugamba biravugwa ko mu bice bya za Minova ndetse n'agace ka Tukanyanzare ibi bice ndetse na Rwindi muri rusange ingabo za leta zirifuza kubigarura cyangwa se zirifuza kugaba ibitero simusiga bigomba kugarura kari agace cyane ko mu cyumweru turi gusoza cyumweru tugana ku musozo ndetse n'icyakibanjirije aribwo abarwanya ibinyeshyamba za M23 babashije gufata ndetse no kwigarura bira bice ariko mu buryo butabagoye kuko bagiye bacinda cyane izi ngabo za leta kuba zarabaye ibigwari mu rugamba zikemera ko bino bice byose bijya mu boko cyangwa se bigenzurwa n'abarwanyi b'inyeshyamba za M23. Abakuru kina hafi politike z'ibibera hari ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bakaba bemeza ko ibingibi mu byukuri bigomba guhagarikwa cyangwa se bigomba gushyirwaho akadomo ariko kandi M23 nayo ikaba yemeza ko itari buze kuba yarekura ibice byose ifite cyane ko hari n'amakuru yemeza ko izi nyeshyamba za M23 zaba zifite gahunda yo kwerekeza Ituri ngo zihagarike ubwicanyi buri gukorerwa abaturage mu bwoko bw'abahima nk'uko amakuru nayo yakomeje kugenda ajya hanze cyangwa se byakomeje kugenda byemezwa muri rusange by'amakuru cyangwa se by'ubwicanyi budasanzwe buri gukorerwa abahima muri Ituri M23 cyangwa se zimwe muri societe civile zikorera imbere mu ntara zikaba zemeza ko ibi bikorwa nabyo bigaragara ko bikomeje mu byukuri kurushaho gufata intera cyangwa se bikomeje kurushaho guhindura isura uko bwije ndetse n'uko bukeye. Ikindi wamenya ku bikomeza kuvugwa mu karere ka Afurika y'Uburasirazuba nuko kugeza kuri ubu amakuru yemeza ko igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kiri kugwiza ibikoresho byinshi kandi kiteguye kwinjiza no gushora andi mafaranga menshi miliyoni nyinshi z'amadolari mu bikorwa bigamije kurinda umutekano ndetse n'ubusugire bw'igihugu cyabo. Andi makuru mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba muri rusange biremezwa ko Ingabire Victoire yo bishyaka Darfa Murinzi yataruzuye ibisabwa ngo yemererwe gukorera mu Rwanda afite ubusembwa umuzitira guhagararira ishyaka rye mu matora y'umukuru w'igihugu azaba mu kwezi kwa karindwi turimo urukiko rwanze kumukuriraho ubusembwa atewe no guhamya ibyaha cyo kurwanya ubutegetsi akoresheje iterabwoba cyo guhakana genocide. Niyemewe kandi kujurira icyemezo cy'urukiko mbere y'imyaka ibiri. Ikindi wamenya by'umwihariko mbere yuko twinjira cyangwa se ngo twongere tugere ku butaka bw'igihugu cyangwa se twinjire muri politiki y'uburayi muri rusange n'isi yose cyane ko n'aya makuru yose twabijije cyangwa se tukabemerera ko nayo tugomba kugenda tuyagarukaho uko bwije n'uko bukeye. Nuko umugingo w'ibihumbi utangaza ko abantu barenga ibihumbi hafi 150 bavuye mu byabo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu kwezi gushize konyine gusa. Ni mu kiganiro yagiranye n'ikigo ntaramakuru AFP AP cyo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika umuhuzabikorwa mu by'ubutabazi wa Roni Ramesh Rajesingam avuga ko ibyo yabonyeyo byamushenga umutima ndetse atangaza ko ari ishyano ritavugwa cyangwa se
byinshi mu birahara mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo bitajya bitangazwa. Yemeza ko byimwereye kugeza kuri ubu ngubu Rajasingham yari amaze gusura impunzi mu mujyi wa Goma, asobanura ko imigingo y'ubutabazi byayirenze ariko ko ikora ibishoboka byose kugira ngo igoboke bari abaturage. Aba baturage kandi birukanwe mu byamo n'intambara y'umutwe w'inyeshyamba za M23 n'ingabo z'igihugu cya Congo FARDC. Uretse M23 ariko uburasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Congo bwayogojwe n'imitwe itwaje intwaro irenga 120 nk'uko runi ibivuga, byatumye byibura abantu basaga miliyoni 7 bati byabo ni hamwe mu bice bya mbere bifite umutekano muke mu isi nk'uko raporo ya AP Archive ikomeza kugenda ibigaruko cyangwa se ibigaragaza. Reka rero duse nk'abasezerera cyangwa se iby'inkuru zikomeje kuvugwa by'umwihariko hano ku mugabane wa Afrika, duse nk'abisoreza ariko kandi tubibutse ko turi gutegura indi nkuru aho bigaragara ko ibyemezo cyangwa se ubusabe bwa AFC kuri Perezida Ramaphosa hari byinshi bishobora kuza guhindura kubigendanye n'imirongo y'urugamba cyangwa se kubigendanye n'intambara ikomeje kugira itegurwa ku butaka bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Reka tujye hakurya y'amazi magari babwire ko kuri uyu munsi isi muri rusange iteze ikintu cyangwa se inkuru ishobora gukomeza gushingura imitima y'abanyayikara ndetse n'uburengerazuba bw'isi. Ni Perezida Vladimir Putin w'u Burusiya witeguye kwegukana manda ya gatatu ku butegetsi muri iki cyumweru kije mu matora amara iminsi itatu atagibwaho impaka habi na nye, ibizamuhesha kandi kuguma ku butegetsi kugeza mu mwaka 2030 yewe n'umwaka 2036 mu gihe yaba yongeye kwiyamamaza, cyane ko ari manda imwemera kuyobora cyangwa se gutegeka imyaka isaga itaratu yose. Gusa benshi mu basesenguzi bizera ko ahubwo umunyagitugu cyangwa se umunyapolitike imyaka 71 y'amavuka azategeka kino gihugu cya miliyoni zisaga 146 z'abaturage ubuzima bwe bwose. Ariko se kuki ari Putin buri gihe ugomba gutsinda iby'amatora akunze kubera hari ku butaka bw'igihugu cy'Uburusiya muri rusange? Ubusanzwe ku isi siko byajyaga kumera mu itegeko nshinga ry'Uburusiya manda ya nyuma ya Putin ku butegetsi yagomba kurangira mu mwaka 2008, ariko abinyujije mu manyanga yo kugumana umwanya hisa ategeka Uburusiya nka ministre w'intebe indi myaka ine, nyuma yo guhinduranya umwanya na Dmitri Medvedev wahise aba president w'igihugu cy'Uburusiya. Mu 2012 Putin yongeye kugaruka kwiyamamaza kwiyamamariza ubu president, ibyateje imyigaragambyo ya rubanda ariko itarigeze igira icyo ihindura. Mu 2020 kandi bwana Putin yashyize impinduka mu itegeko nshinga binyuze mu matora yaranzwe n'amahinyu hirya no hino mu gihugu, izo mpinduka kandi zamwemereraga kwiyamamariza izindi manda ebyiri z'imyaka itandatu kuri buri manda. Kuki ari Putin butora butsinda amatora igihe cyose yamamaje? Putin yigwijeho ubutegetsi bwose bidasubirwaho kandi ashoza intambara ku bihugu bya Georgia ndetse na Ukraine kandi asenya urwego rw'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwe. Ibi ngibi ni byakomeje kugenda ashinzwa muri rusange abategetsi babiri b'ingenzi batavuga rumwe n'ubutegetsi bose bakaba baramaze gukurwa mu buzima. Abo ni Boris Nemtsov warasiwe hafi ingoro y'umukuru w'igihugu Kremlin mu mwaka 2015 ndetse na Alexei Navalny warokotse irogwa ryari ryategetswe n'ubutegetsi bw'i Moscow mu mwaka 2020 ariko akaza gupfa gwe muri gereza mu kwezi guheze ubwo umugore bavuga ko yishwe ku mabwiriza yatanzwe na President Putin ubwe. Ibi nibivugwa ariko na hantu bihurira n'ukuri muri rusange. Abandi batabavuga rumwe n'ubutegetsi bakomeye ubu bamwe barafunzwe, abandi kandi baracegekeshejwe cyangwa se bahunze igihugu nyuma gukubura ikibuga bene akagene. Rero ibiro by'umukuru w'igihugu Kremlin ubu birasubizanya uburakari ku bivugwa ko demokarasi y'Uburusiya ari icyitiriro cyangwa se itigeze ibaho. Mu kimuri gishize nibwo Dmitry Peskov umuvugizi wa Perezida Putin yavuze ko ubutegetsi bw'Uburusiya butazihanganira inengwa nk'iki, ati demokarasi yacu ni agahebuzo kandi tuzakomeza kuyubaka uko dushoboye. Ubutegetsi bwa Putin kandi bwagiye bukoresha amayeri yo kugaragaza ko akunzwe cyane ngo bubashe guhindura ibijyanye n'amatora ku nyungu ze. Ibyo kandi ni nko gukoresha rubanda ngo rutakambe rusaba ko yaguma ku butegetsi mu gihe kandi akomeza gushinzwe kugenda shoza intambara hirya no hino mu isi. Ibyo benshi bafata nk'ibibazo bikomeye cyane cyangwa se bagaragaza ko ari imbogamizi zidasanzwe ku byo n'umutekano ndetse n'ubuzima bwite bw'abaturage b'Abarusiya muri rusange. Reka rero mbashimire cyane mwese mukomeza kugenda mubana natwe umunsi ku munsi, bagaragaza ko turi kumwe uko bwije ndetse n'uko bukeye. Reka mbifurize ukomeze guhirwa, mbifurize umugisha w'Imana kandi Imana ikomeze ibane namwe, bahire mu byo mukora byose
amakuru yacuyo hano kuri Irisa TV nakagaruka na makuru akomatanyiriza hamwe ingingo z'ibivugwa mu karere ka Afrika y'Iburasirazuba mu Burasirazuba bwa Kongo birumvikana ndetse no hirya no hino mu isi tuzana ingingo nyinshi zitandukanye ku mutekano politiki ndetse na diplomasi mpuzamahanga reka tuze guhuza mu masaha ari imbere ku yandi makuru araba agezweho.